Uyu munsi abantu benshi bongeye kuvugishwa cyane n'ibyo Kamikazi Dorcas ndetse na mukuru we Ishimwe Vestine bakoze kuri Mother's Day cyangwa se ku munsi mukuru w'abamama, ubwo ndavuga ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu zashize. Yari ifoto imwe gusa, amagambo make cyane ariko yuzuyemo amarangamutima akomeye, aho Kamikazi Dorcas yashyize ifoto ari kumwe na mama we maze akayerekeresha amagambo akomeye yagize ati Happy Mother's Day Kibasumba. Ndetse aya magambo make yahise akora ku mitima ya benshi cyane mu buryo yakoresheje izina Kibasumba ririmo icyubahiro n'urukundo rwinshi. Ndetse na Ishimwe Vestine nawe ntiyasigaye inyuma, yahise ashyira kuri story ubutumwa bwo kwifuriza mama wabo umunsi mukuru w'abamama. Ubwo butumwa nabwo bwakoze ku mitima y'abantu benshi, ubu narabatungura cyane. Ariko se ni iki kiri gutuma abantu benshi bakomeza kuvuga kuri uyu muryango? Cyangwa se ni iki abantu babonye muri aya mafoto n'ubu butumwa? Ni iki ubutumwa bwa Vestine busobanura cyangwa se muri nubuhe? Mureke twinjire muri iyi nkuru hano kuri NB Zoe. Nk'ibisanzwe nitwa Sana, ninjye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Kuri uyu munsi rero wari umunsi wihariye wo kwizihiza ababyeyi b'abagore ku isi yose. Abenshi mu byamamare nyarwanda bagiye basangiza abakunzi babo ubutumwa butandukanye bwo gushimira ba mama wabo. Ariko mu buryo bwihariye ubutumwa bwa Kamikazi Dorcas ndetse na Ishimwe Vestine bwabaye nk'ubukora ku mitima ya benshi, cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye izicaho amajwi, amafoto ndetse n'amashusho y'urugero nago nka Instagram byabereyeho, nagwa YouTube ro kunganiriraho nanjye kano kanya, nagwa TikTok, Facebook n'izindi zigiye zitandukanye, ndetse no kubitangazamakuru bakabigarukaho. Hari ifoto rero igaragaza Dorcas amwenyura iruhande rwa mama we nawe agaragara ufite ituze n'isura y'umubyeyi wanyuzwe no kubona umwana we amuri hafi, nk'uko mubibona aho ngaho kuri screen. Icyo ariko icyakuruye abantu bose si iyo foto gusa, ni amagambo Dorcas yayiherekeresheje, aho yanditse ati Happy Mother's Day, Happy Mother's Day Kibasumba, ashyiraho na emojis z'umutima. Aya magambo make yahise avugisha abantu benshi cyane. Abantu benshi bahise bibaza impamvu yakoresheje ijambo Kibasumba. Ariko si weho n'iryari uheruka kwita izina ryiza umubyeyi wawe? Abantu tugifite ba mama, n'iryari duheruka kubwira ababyeyi bacu amagambo meza? Si ngombwa ngo tubagenere impano kuko iby'ikiguzi ariko bitarimo umutima mwiza ntacyo byabimaze, ariko no kubabwira amagambo meza biraruhura nk'uko nyine turi Imana. Hari ababibonye nk'izina ryoshye icyubahiro gikomeye kuba yamwita Kibasumba. Abandi bavuga ko uburyo Dorcas yaryanditsemo bugaragaza urukundo rwinshi n'icyubahiro afitiye mama we. Ndetse hari n'abavuze ko emojis yashyizeho yakoresheje yagaragazaga amarangamutima akomeye cyane. Ibyo rero iyo birebye neza iyo foto ubona uburyo Dorcas yari yisanzuye iruhande rwa mama wiwe. Ubwo bwisanzure nibwo bwatumye benshi bavuga bati bafite umubano mwiza cyane uko byagenda kose. Kandi ifoto kandi ifite simplicity ikomeye, nta makeup ikabije, nta pose nyinshi, ahubwo ni ifoto isa niyafashwe mu buryo busanzwe ariko yuzuyemo warmth y'urukundo rw'umuryango. Ibi rero byatumye abantu benshi batangira gusharinga history ya Kamikazi Dorcas ku maposti yabo bigiye bitandukanye, abandi bakayirepostinga, namwe murabizi. Ariko nyuma y'iyi story ya Kamikazi Dorcas, uwitwa Ishimwe Vestine nawe yahise ashyira kuri story ubutumwa bwo kwifuriza umubyeyi wabo umunsi mukuru nyine w'abamama, kasita ko nawe ari umumama. Vestine yashyizeho amagambo agaragaza ko yubaha cyane umubyeyi wabo ndetse ko abamukunda cyane. Mu magambo Vestine yanyujije Instagram nk'uko mwabibonye kuri thumbnail cyangwa se nk'uko binari no kugaragara aho ngaho kuri screen, yanditse ati Happy Mother's Day to every woman who ever been a mother in all the way that truly matter, to the grandmothers, aunts, stepmothers, older sisters, caregivers and mother figures who gave love, comfort and strength when it was needed most. This is for you too.
Mu magambo nyine yo mu Kinyarwanda twagenekereza yagiraga ati umunsi mwiza w'abagore kuri buri mama wese cyangwa se kuri umugore wese ubayeho mu nzira z'ukuri kandi ukora ibintu byiza, kuri buri grandmother cyangwa se kuri buri nyogokuru, kuri buri masenge cyangwa se kuri buri aunt, kuri buri muntu urera, kuri buri muntu mushiki mukuru cyangwa se mukobwa mukuru, kuri buri muntu wese utanga ibyiyumviro cyangwa se caregivers, muri muntu wese nyine wita ku bantu ndetse n'imiterere y'abamama, umuntu wese watanze urukundo cyangwa se umuntu wese utanga urukundo, utanga umutuzo ndetse n'imbaraga igihe bikenewe. Ibi byose buri muntu wese umeze utyo, ariko cyane cyane umubyeyi we. Ni amagambo Vestine yanditse. Ibi byatumye abantu benshi bavuga ko uyu muryango ufite ubumwe budasanzwe. Arabese bavuga bati biraryoshye kubona abana bubaha mama wabo gutya. Abandi bati uyu muryango urimo urukundo rwinshi. Ikindi cyavugishije benshi ni comment zatanzwe nyuma y'iyi story. Abantu benshi bagiye bashyiraho emoji z'urukundo n'izigaragaza amarangamutima. Hari abanditse utu emojis tw'umutima, abandi bashyiraho imitima gusa isanzwe, abandi hari n'abavuze ko ayo mafoto yabakoze ku mito, hari n'abavuze bati iyaba n'umubyeyi wanjye ibi ngibi nabimukorera nyine akabiba adafite ababyeyi bagiye bandika. Ariko iyo urebye reaction z'abantu ubona neza ko aya mafoto atari amafoto asanzwe. Hari ikintu gikomeye abantu babonyemo, urukundo rw'umwana ku mubyeyi. Mu gihe isi y'uyu munsi yuzuyemo ibintu byinshi bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga, kubona ibintu nk'ibi byoroshye ariko bifite message nziza ni ibintu abantu benshi bishimira cyane. Abantu benshi kandi batangajwe n'uburyo Dorcas na Vestine bakomeje kwitonda ku mbuga nkoranyambaga. Abantu badapfa nyine gupostinga buri kintu cyose babonye, kandi kenshi uzasanga badashyiraho ibintu byinshi by'amashyari cyangwa drama, ahubwo bagashyiraho ibintu byubaka, byuje ituze ndetse bikora ku mitima ya benshi. Ibi nibyo biri gutuma abantu benshi bakomeza kubakunda. Hari n'abahise bavuga ko mama wa Vestine na Dorcas aragaragara nk'umubyeyi wishimiye abana be cyane ku rugero rudasanzwe abandi babyeyi basanzwe bishima. Iyo urebye isura ye mu mafoto ubona ituze n'icyizere. Benshi bavuze ko asa n'umubyeyi woroheje kandi wuje urukundo. Ikindi cyakoze ku bantu ni uburyo Dorcas yakoresheje amagambo make ariko afite uburemere. Rimwe na rimwe amagambo make niyo akora ku mutima kurusha amagambo menshi. Happy Mother's Day Kibasumba. Aya magambo yagaragaje byinshi: urukundo, icyubahiro, gratitude n'amarangamutima. Niyo mpamvu abantu benshi bakomeje kuyasangiza abandi, natwe muri aka kanya twaba turi kubiganiraho. Kandi biragaragara ko mu by'ukuri Mother's Day ni umunsi ukora ku bantu benshi, ni umunsi wo kwibuka uruhare rw'ababyeyi mu buzima bwacu. Kandi biragaragara ko Dorcas na Vestine bifuje ko mama wabo yumva ko bamukunda kandi bamushimira. Ibi rero byatumye benshi bavuga ko uyu muryango ukomeje kubera benshi inspiration nziza cyane. Iyi nkuru rero itwigisha ko gushimira ababyeyi bacu bidakenera ibintu byinshi cyane. Ifoto imwe, amagambo make n'urukundo nyakuri bishobora gukora ku mitima ya benshi. Wowe ubibona ute ubu butumwa bwa Dorcas na Vestine kuri Mother's Day? Ese amagambo Kibasumba yagukoze ku mutima? Andika igitekerezo cyawe muri comment, ntibibagirwe gukora like, share na subscribe kuri NB Zoom kugira ngo ukomeze kubona inkuru nk'izi buri munsi. Ciao ciao, hasta la vista.